Non, oui, non. Non, hier, je n'étais pas là. Non, j'étais malade. Mais oublié jeudi. Oui, ne t'inquiète pas. Oui, regardez-moi. Je vous dis que je ne veux pas vous dire que je ne Action College. Non, non, parce que je suis proud de vous dire que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que proud avez dit que vous avez dit que vous avez dit que Yaraje mu biti giti mu mutwe aranjyana banze kumbwira nyine kagiye kunyica urubozo n'iki yarakeneye yarabimbwiye ngo kenshi none ngo nizerekanyeretse ko ngandenzeho nyiruka nkubita nsubira ikintu cyo mu mutwe nubwo bwa mbere nubwo yari yabigenje nkungiye kwikangura nisanga ndi kwa nyogokuru. Baby, stop! Ushatse kumva ko kashara gukoze ibira bintu byose. Kasha ni watumye tukubura igihe kingana kuri cyose. Kasha n'umutindi n'umugome kaje kaze katwereka umutima mwiza w'ukuntu yahindutse ari umwana mwiza kumba bizipfa mu kubura kwa wari wabigize mu ruhare Shirya umve ngo byari binanguye kujya mu iparanga kashanga uretse gatahubwo nawe nkubeza ibintu bimaze igihe kingana icyo bizi kuva ku munsi wa mbere mu bitigiti mu mutwe bivuze ngo twanagutoraguye uri hano mu nzu uryamye wari ubizi kari kasha wabikoze. Bebe uracece kura twihorera kasha umwicanyi muri agakomeza katugendera mu rugo agakomeza kisirikise imbere ya anti mu rugo twese duhari ukanyihorera nakubwira uburyo kasha ahindutse umwana mwiza uzi ibintu byose ugacece kuka twihorera nakubwira uburyo cyakomeje gukundana nanti abe umwana mwiza ugacece kuka twihorera ni Shari.
Nje karakanye nako nari nyenye kuza ngo kashaje gufunga n'undi kashaminyirigereza. Kandi mbikubwira nyine wari kutugenda kwisaza ahubwo n'ubu ngubu mbikubwiye ndakwinginze. Ndyarya ihemwa n'indyamirize. Sheri. Kashi nane zongera kugaruka iwacu. Sheri. Ibyukora byose n'unyica mu mpango. Ko mpango. Ndashaka kumwica neza gahoro gahoro. Agapfa yumva kandi agapfa babaye. Umwisha nyakumwica. Ntabwo ngiye ndi nkora amaraso. Rero kasha kumufungisha yamenyeregereza. Nanjye nkeneye kumureka akabanza akajya mu rukundo. Yamara kugera mu rukundo neza nkari umwambura. Nurya musore ukundana na Jojo bamwita Sankara. Sekutamwa. Jeba ndenda kuyemaramo. Urakoze. Nishimiye kukubona we uje wanjye. Mbabarira umbwire. Urayoboje. Api. Siwe wandangiye sinazamutse. Ufungurire. Irafunze. Ntabwo bajya bagurisha ibintu bidafunze. Ntabwo ubizi hari abantu bajya bagurisha ibintu bidafunze. Kereka bashatse kukwangiza ahubwo gacwa. Yego. Uramenye no kabiba. Cheers. Karabyoshye nawe imiruka fanta kera. Cyukiyo. Hari yaciye iminsi. Ukagotomera ntukajye wiyemo. Uzi ko wiyemye ngo yapfuye nk'ubuyahuye. Nuko nese ko najya mva muri ra ruko. Reka jyewe ndakamira ngira gutya nakumbura ko kunywa inzoga. Ntabwo nganywa cyane. Umugabo wawe se urabizi. Dore niba wayinyigishije. Ugira ngo subiye nayimara. Urangije araza akagotomere. Sinjya nkamara koza. Ariko ni sawa njye ntabwo rero inzoga nzishoboye. Ntabwo ndasoma ngo ni ntukanywe inzoga uri umwana. Ubuse ndi umwana? Cyari muto ntabwo ungana nanjye. Eh nanone. Ko byaje. Nta nubwo ungana na kasha wanjye. Yego. Cyakora wenda waba nkamushikiwe mutoya. Ntabwo mungana. Reka ndanyaruka njye kuri tumi namba nafashe. Ntabwo nakubwiye ngo nzakujyana mutumine. Wihe icyo ushaka? Nzajya nguraho amafaranga. Umukobwa mwiza nkabura amafaranga gute? Ugomba gushaka ibyo ukora. Eh ahubwo. Ugashaka niba iyo kabakabutike gatoya. Ariko kabo gafite dora ku gasantera rutuzo. Amafaranga y'igishoro rero niyo azaba ikibazo kuriya. Sio nyanga mugayo? Nzakuguriza. Nuko niho wankamagana 200. Ako barafaranga nagira amafaranga menshi. Buriya se uzamugandize giye nkemereye 200. Umuganirize nibwo ari yaguha 300. Baso bashora 500. Sapfa kugerageza. Yego. Nuko n'ubu mukobwa yiceye mu rugo. Murakoze. Yawe ni heza. Yego. Iyi mutano heza. Ndagerageza muri iki cyaro nyine ntago ari heza. Mugore w'umusirimu nyine kame mu intebe. Samaze gusaza wa. Tumeze nguko. Izi ntebe ni za kera dore kasha yarazivunaga yakira kana gatoya kari. Ariko se umuntu umwe yavuna intebe ari umwana n'uwo muto. Aya nzu ntabandi bantu mbanamo nabo. Ubundi ni njyewe n'umugabo. Ndasundi wa mugato kiraho ngaho. Ubana nande. Waye nurya musore kundana na Jojo bamwita Sankara ndetse ni nanjye wamubajije gukundana na Jojo kubera ko nari nzi ko Jojo ngiye kumwambura umukunzi wiwe rero nari nanze ko arabaho nta mukunzi afite ari mu gahinda nshaka uburyo ndamwohereza umukunzi mbaza no kumuha kondisiyo zo kudakundana na Jojo ariko nari mbizi ko nundi ko byagenda kose bazakundana kundishije nkubaze ubitse amabanga angana iki mu mutima wawe utarambwe menshi cyane umva nyine uzajya umbwira we igihe ubishaki cyane ntabwo turi kuvugana no kugira ngo tuze gushwanda abana rushaka kuganisha cyukora byose tubuze fine nabyo gushwana none nakubwiza ukuri ibisankara nari mbizi kari wamutumye ngo aze yiyoberanye kuri anti ngo amushyire mu rukundo kugira ngo anti ibagirwe kasha nubwo byarangiye mukunze wabiguye rero nibanga nkuko no ufite amabanga mu mutima wawe Sankara naga ari Sankara wabimbwiye genda muhakaza kaza kukubwira
Ntabwo ari wabimbwiye ariko kuki suhita utekereza Sankara? Nande ninde wundi ubizi. Ahubwo wowe utekereza ko wabizi. Ntabwo ari umuntu umwe ubizi. Murusha imyaka myinshi, myinshi cyane. Tunagiye mu bintu byo kubeshya. Ni ibintu nize noneho byo mbese mbifitemo n'impamyabumenyi. Okay, fine. Bebe, urabizi niyo hari ibintu byinshi wambeshye. Hari n'ibintu byinshi utarambeye. Njye natumye Sankara ku kazi aza kukubwira. Bebe, ntabwo yaje ngo ambwire ngo ibyanjye nawe. Reka banze wumve uko byagenze gutyo kugira ngo akubwire amabanga y'akazi. Byari byararangiye n'ubundi yari amaze kumukunda. Njyewe mbona arimo aracika intege ashaka kubivamo kuri anti. Kandi njye mbona ari byiza ari we muntu utuma anti yishima. Turaganira arambwira nyine arambwira ati njye rero nyambo nkunda anti wawe pe. Nanakubwije ukuri njye ntabwo naje mukunda bitangira. Ariko ubu ngubu nsigaye mukunda ku buryo mba numva n'ubuzima bwanjye bwahagendera. Niko kubimbwira ariko ambuza kubikubwira. Rero nawe niba uri sheri wanjye kandi unkunda nawe nuza atazumva nyine abanuze baryanirwa turi bari mu kazi be cyangwa turi simbizi tugira tugambo. Kuko nawe urabizi hari ibintu byinshi wamisha. Cyangwa nanjye bajye bambwira ngo ugwe iki mbiguhishe. Niba ariko ushaka ko tubanaho. Ntabwo ubikuraho kuko ariko Sankara yamenye amabanga y'akazi. Ntabwo nese yamenye amabanga kandi n'ubundi yari yaramaze kumukunda. Kereka iyo aza akambwira ati ngewe ntabwo ndi nkunda Jojo. Hanyuma ubwo kari uko ubyoroheje hanyuma iyo uza kubimenya ubu kano kanya ntabwo mbameranye nawe nabi. Ntabwo aba nyiciye mu rukundo rwanjye nawe. Ese ubundi utekereza ko mbimenye kano kanya? Gusa nasanze ibyo ari byo byose ibyo uri gupanga byose ntabwo uri gupangira nabi anti. Ibyo uri gukora byose ni ukugira ngo nyine anti wanjye atazababara. Niyo mpamvu ntanakurakariye ngo nzi ngo tubishwanire. Ubishaka rero nawe kubigira birebe. Mwese amabanga mufitanye nayo yonyine kuki se atambwiye ibindi akambwira ibyo ngibyo. Ku buryo ugeraho nawe aza akakubwira ko umwe ni njye wamutumye. Ariko uri gushakira ibyiza anti. Mwese ni ibibi uri kumushakira. Kashiki ko nakubujije kuvuga ibyo uvuga. Unigire nkaho nani kintu wanamenya ahubwo. Kuko sindi butinde kumenya ko wagira ukujarwa. Turi kugendana. Baby, ke mutima wabishima. Cye mfite uko nzabigenza. Nubwira Sankara nabi nzabivuga. Ko nawe ntuzabimbwira. Ubwo ari we wagaruka muri mudu y'urukundo umaze kumva ibyo bintu byose. Aho utari iwanyu rero. Ntagume iwanyu. Shiri gwina hano. Ubundi rero n'impamvu nakwikundiye ni nko kumara irungu. Usanga nikunze hano irungu ryanyishe. Nta bagore se ugira muri inshuti. Ntabwo nawe guhakana ibyo bintu. Nta nshuti z'abagore ngira. Yewe n'abagabo ntabo. Bijobije umuturanyi yarananiye. Uriya musaza n'ubwo ari sobanye n'umunyamafuti. Forume ntaboneye amafaranga we ntacyo twavugana. Yavuze kwicaye yose kubera amafaranga? Ye, ariko afite amafaranga menshi da ariko nta kibazo. Ubundi iyi nzu nyibanamo n'umutware wanjye, umuhungu wanjye wa kenshi aba yibereye i Kigali. Kashe. Aza rimwe na rimwe. Ariko nawe yaje. Urumva n'icupa we na papa. Nawe se mubona ryari? Bara banywa amayoga. Baza ba, dore niba banyigishije kunywa inzoga. Kaza akanturiraho umubu. Nkavuga nti birangengereje nkumva birantukira. Munsomyeho. Birangira nayo nkweye. Maze nabo ndumva katangiye kunkora mu mutwe. Akantu kamwe. Ntabwo nakamara. Natangira nkaragira inyoni n'ibisiga. Ubu rero nanjye ubu. Nakubeshye nabonaga nanjye ni nsa nk'umuntu wigunze yegusha ariko ubu ngubu nabonye inshuti uri inshuti yanjye ubu ngubu ikintu cyumva reka ahubwo nkwisabira akantu ushyire ariko uburangije abantu bashyushye kubera izuba nkumubwire ko kurumva nta bantu baba muri bakaritsiye benshi kandi nabo musirimu haba kandi nanubwo ngira ku rugurubiri yewe banza umve nk'abo baturanye duturanye aho ari nzana zirira umva ubu ninzi ngo bararyamye amasaha yako ariko nyumvira ubu cyaro rero se bari n'abantu ryamukumva mba cyi
Tell me what is going on.
nkuko nakubwiye nyine maze iminsi gutakira ngira iki byose unongeye kubwiza kuri kwa nyako wabyemera ko ubu ngubu nsigaje umunsi umwe kugira ngo mpe igisubizo se muri bake twaraganiraga akambwira ati yigeze no kumbwira ngo afite ukuntu abanyiyumvamo urumva ariko ntiyerura ariko ntiyerura ngambwira ati noneho ndagukunda so yarambwiye ati umunsi w'ejo azansubiza kandi ukuntu yabimbwiye buriya hari ukuntu nakubwira ukavuga ati umuntu harimo cyano cyangwa harimo ka Yesu ariko amahirwe menshi mfitemo Yesu gusa nanjye ndashaka nawe umusengere wicare uvuga ati umuvandimwe ubundi navi tujye tureka sometimes natwe no kumera nk'aho twisuzuguye cyangwa twiciye amazi ubundi ubona ari uwuhe mukobwa watureta akakwangira ok wenda twirinzwe tuve ok wenda harigihe utereta umukobwa utazi imico ye ashobora kuba ashaka ari wa mukobwa ufite gukunda tepu z'abasaza kugira ngo abikurire amafaranga ariko wenda tuvuga ari umukobwa uri serious ari umukobwa ukeneye gukundwa ari umukobwa ukeneye urukundo ubona ari uwuhe mukobwa watureta akakwangira tutiteye kuri depression z'abakobwa baba barahuye n'abantu bakababaza ibyo ntubyiteho just bishyire muri normal life koga wanyu ngase n'ubuhera ufite akazi keza ntago uburara man ubu noneho nanagaburiza so nkuko gusa nanone ikindi nizere mani nizere ko waratuganira kuri juru amazi z'urukundo ako nizere ko kuri iyi shuri wamaze gufata umwanzuro wamaze kwiga muri make sinzi icyo nakubwira ariko ishuri naciye muri jakomeza wenda umuntu utazi ubuzima bwo guhangayikisha umwana w'umukobwa nyine aba yumva ari ibintu byoroshye biri aho ngaho ese bana bareka mbanze mbabaze kuki mwumvuna koko ntagaruka kukuvuna ahubwo wowe ubwawe urivunisha urivuna mu mutwe ufata ibintu byinshi ukabishyira mu mutwe kwivuna kandi hari ibiba bitari ngombwa none wihutisha mwana wa ok ni wowe bucura bwanjye ngaho ngira inama ungira uti byagenda gute umukobwa ari hariya bose ikimwaro cy'umuryango uko iminsi iri kugenda iba ikimwaro kuba barabikubwiye nta kimwaro atwite ubu baguteye inda navuge ngo nta kimwaro ngo ntaki mbwira ugomba kubyakira uramenye nakubwiye ngo uramenye wibeshye gatoya ukaza gutwite nguke atagutwara mu gitondo do ndikubwire ibyo bintu byari bya kera nta kibazo gihari nta kindi ikibazo cy'amafaranga nicyo bafite mama reka mbwire uri muri ivuna twari ibintu gahoro bobo nanana ni abantu bakuru ibyo barimo barabizi sibyo rero kubatekerereza kubapangira ibintu badafite muri gahunda batakubwiye twumva uri muri ivuna ahubwo tekereza kuri business yawe n'ibindi bintu uzakora ahubwo wowe wicare witeguye urikumva yuko bazakubwira ko bafite ubukwe ubwo rero umwana wanjye icyo ngewe nkubwiye cyasare rwose icyo nta kibazo ikindi cya kabiri umwana ndi gutegura icyumba narabikubwiye ikindi cya gatatu za invitation bazagende yego rwose nana nta kibazo azagenda atoranye batore n'amagambo bazavugaho sibyo noneho ikindi noneho kirusha ibi ndimo ndashakira kado ikomeye nzabahereza bibaritse yewe data mfite akuzukuru mbona umukazana wanjye hariya mbona na bobo wanjye yewe data we nkajya nyine nyine numva nanjye mfite akuzukuru meze neza mani bijyemo ako nanga iyo ngiye gutyo nanga iyo ngiye gutyo kandi urabizi imana ibijyemo kubera iki irabijyamo nicyo tubuze se ahubwo nawe mushyigikire njyewe nta kibazo mbafite nk'ubu wakambwiye uti ngiye kuzana bike n'urupapuro tugatangira kuvuga inuza abaseriveri inama tukabatoranya njyewe ntabwo byamvunira umutwe ntibibaho mfite byinshi byo gukora mu kazi nanjye mfite gutekereza ku mishinga yanjye biriya rero ni ibyabo ntabwo bindeba neva ntabwo uzumva mvuga ngo ngiye gufata urupapuro n'ikaramu ngo ndabashyigikiye ndabyishimiye abantu banjye nawe ntuzambarira musaza wawe ye reka dutegereze uruhinja mbere sibyo nina reka nkubwire kandi uyumve ubitekereze nta mwana wanjye w'umwuzukuru uzavukira iyo nimwe mwamunyeretse
iyo mutaza kumunyereka nta kibazo nari kuvuga eh bobo yaramunyeretse iyo mutaza kumunyereka nta kibazo cyari kuba ariko kuva yaramunyeretse ntibibaho nawe noneho utazabitekereza ngo nibyo bigezweho ngo nibyo bigize gutengo lelelele utwite ugomba kuba wabanye n'umugabo wawe nta bindi Jebyo dakugira nuko katusengere nanaziyibaruke neza. Nge narabisengeye Imana irabizi ko izamereza buzukuru kuri wowe ikamereza buzukuru kuri nana kuri nina ikamereza kuri nina ikamereza kuri nana ikamereza kuri bobo ikamereza no kuri yanike. Nibyo nge byo mbabwiye kandi abana bakusura kangaho. Eh kabihore. Sibe kuzarira ntacyo Yego. Mani nino wa mwana uko ahangayitse uno wugira icyo bita trauma. Mani naciye mu minsi ko buriye nubwambonaga nseka twagira gushya na gutya. Nagira igihe noneho biranyafekta no mu mutwe numva ko namushiki wanjye ari ubuzima ushobora guhura nabwo. Niyo mpamvu babonaga ngutesha umutwe buri gihe cyose. Mani ariko ikintu namaze kwandastandinga nuko ibintu byose biba bifite itangiriro n'irangiriro. Niyo mpamvu gura navuze ati ushonye ngomba kumureka. Guhamahirwe nawe nkuko nawe wahoze mu mahirwe igihe cyose kuko naragututse igihe kirekire ko nagugize undeka bivuze ati ikintu cyose bagifite itangiriro naho kirangiye gusa ntabwo navuga ngo sinicuza kubera ko hano ukuntu cyatejiswe kimeze ubuneye ko ari njye ugifite iyo nza kwigira umutima w'abagabo nyine w'abantu basobanutse bifuza ku like mwifuza kubaka kubaka ya nari kumwe nyifite pete ariko ngo nabo mufite kubera makosa yange ya abundi mu buzima ari cyo kwita sacrifice nyine ku kwitanga nkakuriye byari byakubayeho kuriya byarumvikanaga koko biko bigukomereye nk'umuntu udafite akazi sibyo kumubwira ngo uhite ufata umuntu umushyira amago cyangwa so ufata ishingano zo kuvuga ngo giye kurera umwana ni ikintu nyine umuntu wese yumva ko ari yindi page ugiye gutangira ubuzima ntago ari buri muntu wese uvuga ati mfashe iyo risk none ngiye guhangana sibyo ariko nawe kuba utaranahanganye isoke bya nibura byagusigira isomo ikibi nuko situation nk'iyo yakubaho none ndi nagusigira isomo kuri somo nari fite rikomeye ubu ngubu ntago wakongera gukora ikosa nzajya uzikureba mama katire umwana wanjye ashaka kumuterura ariko icyo navuga byose nuko uyu mwana w'umukobwa yansubiza atansubiza tuva mukunda pe no aragusubiza kandi ndi siriye ku muntu w'umugabo nkere ku rukundo kamukunda ngakunda na famiye yiwe n'abazamukomoka bose abinangarugira mu bahungu bose bitwaye n'abari kubasobanura rekeraho brother rekeraho izo promesse uraza kuzimwihera cyangwa uzazimwihera ariko urugendo rwanjye rugiye rukubera isomo kuko nawe any mistake you do uzaca mu byo naciye mu kabisa no ndabizi neza cyane kubera ko nibyo nca murabizi ko biri bikomeye nabyo ako nyine turi indwanyi kuri iyi singe nizera ko abantu turi indwanyi kandi duhora turwana kugira ngo dutsinde ntabwo ucika intege so by the way deba iriyanzi iri hara hakuriye ejo najyanye n'umuntu kubaza amafaranga barambwira ngo birimo kugura miliyoni 30 kandi naratekereje sanga umuntu yayigura akayisana ikindi buriya ariko ayo mafaranga ni bizakugurisha ku kazi kemerewe gufata avance siri sare. Amafaranga ngize yakugurisha. Kemerewe gufata sasa nyine avance siri sare. Ndi kukubaza amafaranga ngize yakugurisha. Nyine ndavuga ukazi kwemerewe gufata avance. Eh wemerewe na like. Ushobora kugira gutya ukapresenta umushinga bakagureza amafaranga. Ahubwo se twagiye ni bagenda bayakwa gake gake. Kiri kuyireba. Bebe karane nimba rero wumva ko tugomba kubyara uko twakuza ubukwe kiri wari nyine bategura uko dukora ubukwe aho sinana ndabyumva ko tugomba kubyara uko twakuza ubukwe koko ariko se byibuze uratekereza ko ubukwe ari uko umuntu akora ngo pafu ubukwe bugahita buba ubukwe bukenera processes gutegura gutumira abantu kwitegura ibintu byinshi umuntu akiyamezi menshi byibuze atatane byo kumutegura ubukwe ntatwita se ku bebe ikenge nibaza ni iki kintu uri gutekereza mu byo nibaza ubundi ngenzi si byo ndi gukina nabyo cyangwa ntabyo ubundi uri kuri iyo ruhande
Je suis tired of this shit.
ukemera ibintu byose ndi kugusaba. Sanzwe ni ikintu usa nk'abana se. Bibi kamuntu, wowe urebye ubona iki? Iteka ryose nkora mu binyoma byawe, nkisanga mu binyoma nkajya kubibamo nkajya kwirirwa nasaze. Wowe mukira no mutakinkunda. Nana. Fata umundi mwanzuro. Kambwiza ukuri. Nk'amahoro. Kambwiza ukuri. Ndagukunda pe. Hanyuma nimba ukunda. Kandi ndagukunda. Show me. Nse kubikureka no gukora ubukwe kukanya. Nirinda. Cyangwa mu kimwe. Dukora ubwo bukwe nimba ari bugushaka. Hari ikindi kintu kiri kubura. Nana. Ese ubundi reka nkubaze. Habuze ubushobozi. Ubushobozi burahari. Ariko ugendera ku muvuduko mama ariko kuzanaho mama ni kameze mama arahinda agahinda mu bintu kubera inyungu ze bwite urikumva uramutse ujye kugendera mu bintu bya mama rero wakora ibintu utateganyije kandi uzicuza wenda nyuma reka turi kugendera ubu nabwo ntazicuza reka turi kugendera ibintu ubu nabwo ndi mu nzira zo kwicuza mama wambaruka nyumva bazi aribwo ubwo wumbabarije kandi kamubwire ngiye ndambiwe kandi nubwo nyuma ndo kubivugaho ngira ngo nta kuntu ushobora kwifata ukamagahenge ibintu bikagera ku iherezo ndakaguhaye ariko si mama we urumva urakamaye gute urumva mama rita yari kuwitayemera ubu uvire mu buzima ngiye ne cyangwa urantera cyangwa turakora ubu nyina urumva mama nkeneye ibintu ibi mu matwi yanjye nkeneye ko untera inda utantera inda tugakora ubukwe nana ibyo ndabyumva pe ako nyimfite munyenge za mama sinzi nimba ritari kubwo kubwita ubaka kandi wibeshyera mama wawe kuko mama wawe yamaze kubinyemerera already ni wowe wenyine uri kubura gufata umwanzuro nana uravuze mama kwemerera ubukwe of course isoza guherekeza abamaze kubateganya sawe si mfite imisanzwe isa rwo bigoye nawe ntabwo bigoye ariko buzuka ngo bitewe n'uburebure n'ingano yabo zazaba ku buryo ishusho nyine ubu utabona ari abantu basumbana ubona ari ibintu biri ku murongo abantu bari kuri time ubwo rero aho ngaho numva umuntu wese nsumba ntabwo mukeneye ubukwe bwanjye okay aho ngaho nanjye ariba ari principe bagendera unagendera nanjye kubansumba gusa ntari ariko usumba umugore wawe usumba jojo yego ndamusumba ariko abantu nyine dusumba abantu bibikuri bica ubukwe sinzi ko mbabibona okay nta kibazo umuherezo wa decoration nuwa ntuze nuwa ngo aho hantu hari amatenta bizabera byose ibyo nibyo nge nzagutwerera ibintu zimenye yesu abasore nzajya gukodesha abantu oya tipe bari nzabakore bazima basa neza nago nshaka umuntu dufite isura imeze kimwe ku ifoto ya mariage bikuntu bibishya amafoto sinzi ukuntu nabo bitekereza kandi abo twabanye bose muri kuri street barashaje uyu abasore bakiri bato abantu twabanye bafitemo n'amashyarirega ubwo n'umugore nkajya ujya umutahanye baryana n'inza bashobora no kuturugira ibiryo c'est vrai oya it's okay tuzabona ntabwo wababura ahubwo ikindi kintu ndi gutekereza abantu bakunda kwambara amakanzu muri doti n'udukoni ni imikenyero nta kuntu nakambara costume cyangwa nkambara ikobwe n'ishati oya kubera ubundi dote ni ubukwe bw'umuco tubyo umuco wa kinyarwanda ni umukenyero nyine n'uzambara tu ni kwambara ibikanzu ndumuntu n'umugabo wambara amakanzu uzakenyere bisanzwe umukenyero n'ishati n'umwitero umukenyero wo mu nda n'ishati n'umwitero urabona umuntu aba yambayemo ubusa mo imbere cyangwa yambara mu kabutura rwose ishema gakabutura cyangwa wanashyiramo ipantaro ukamekinga shuwe ko itagaragara hasi tuzabikora kuko abandi babikora tu ariko nk'uko abandi babikora nta mpamvu yo kubigira nta mpamvu yo kubivangavanga noneho ahubwo ikintu tuzakora nyuma yaho ko nzategura inama z'ubukwe inama z'ubukwe tegura inama z'ubukwe ariho byose tuzabipanga umunsi abantu akunda kuboneka buryahe cyane ni nka ryari ndabishyira muri weekend muri weekend cyo kuza bro kubona n'ubu ukiri muri gahunda yo kurongora
ukuri serious ako score ubuture Yannick tubone no gushaka abagore koko reka dushingura umuvandimwe ariko tunagire byibuza memoire n'urwibuzo dusige nabo bana ku isi natwe tugende dubere gutyo birangire amagani none abyara umwana wa mbere uzamwita Yannick niwe ubishaka Fite sekunde ibyishimo bya gusabye. Rero. Ndagira ngo usabe bano bana tubakorera ubukwe vuba byihuse. Kuki sibi? Kubije kwihuta cyane kubera iki? Nyine urumva. Beti abaje hano. Aje kunsura. Arambwira ati sembwira amakuru y'iminsi bimeze bite Bobo ameza ate nyine ambaza abana ndabwaneye gukomana. Bobo wanjye. Hey. Mu minsi iri imbere rwose ubu ngubu ngiye ngiye kubona n'umwuzukuru ati ye ati ngo iki ntingiye kubona umwuzukuru umwana wanjye kabisa n'umugabo nyine arabyishimira arambwira ati ye baba data we sha ati unahanze koko umwuzukuru unahanze umwuzukuru ngiye ufite abana bakuru koko mfite n'abana b'abakobwa mfite umwana w'umukobwa ari we wagagize wa, ufite akaba yarashyingiwe agahita nanjye amakuzukuru koko kandi agomba kubika koko kugera kure atari ko gushyika nyine ariko none hakubita amakantu kahite kase gatumana nabo baracyane ndavuga ngo duhite tukora ubukwe vuba byihuse n'amagambo ashire banamwari arambwira ngo yego ngo wikwishima cyane ngo kuko ngo umwana uvutse ngo uvukiye mu byaha nzayino wagize ibyo byombo byawe neza utusakuriza gusa wacyo mubwira ko abari marozi ibintu ntago wavuga noneho abarambwiye ngo rero ngo umwana uvukiye mu byaha ngo wikwishima cyane ngo uwo mwana avukiye mu byaha ngo mutamukoreye ubukwe ngo tagiye ngo papadiri ngo bamurambikeho ibiganza ngo tutagiye ngo tushanane nk'ababyeyi nyine twicare mu cyubahiro ngo ubwo rero ngo ntago ari byiza cyane ngo wibyishimira ni nk'aho yakabuze ko ari nk'umwana uvutse nyine atari kumwe n'ababyeyi be nyine atari kumwe n'ababyeyi bese gute abo bari kumwe si ababyeyi be harubwo se Bobo amwanga nyine kwa kundi kera nyine bavugaga nyine ngo oya ibyo rero reka nkwereke ikintu sibyo tujye tube sivirize kamwe nimba ikibazo cyaravutse ntabwo bisaba ngo twihutishe ibintu ngo kugira ngo bigende gutya nugendera kuri pressure y'abantu bisaba ikibazo ariko se nawe rega ni nabyo none se hari ikintu tubuze none se hari amafaranga tubuze ku buryo Bobo tutamushyingira umva niyo bambwira ngo barawukora rimwe ko ari batatu Yes. None se ariko no banze utekereze. Banze utekereze. We. Sawa. Ego. Sikubonze nk'umuntu kibyuka. Meze nk'umuntu byutse? N'amasaha ageze. Maze saa tanu ariko wajya ni gutya ibyuka. Ubwo nuko namize neza. Sikumuna n'uwo mwenda ubona n'amakonje ukuntu. Nyine ndashaka kumenya wowe ni Sava. Nyine urabona Kigali twese umuntu avuga ngo umeze neza ariko ntabwo ibibazo bibura njyewe rero gusa na papa kubera kasha ndagenze bite kasha ejo yaje hano noneho aza aza afite kwa kundi uzi ufite ikintu kiri mu mutwe yaje nta negosiyo arimo yaje adakeneye ko twumvikana cyangwa tugira ikintu na kimwe tuganiraho Donc yaje ari kuntegeka ari kumenyesha. Ibaze ko yambwiye ko kwa gatanu azasohora invitation zacu zo zirangira. Muzajya kwifotoza mfite adakora invitation cyangwa ajya muzakoresha na bien prima gusa. Ndi kukubwira ngo yambwiye ngo yaje atagiye kwa gatanu hazasohoka invitation niba nashaka kiri iryo joro donc ry'ejo yavuye hano tujya kwifotoza. Ndamubaza none ko tutari bugiye kwifotoza urakoresha aya mafoto ngo ndafata yawe ya kera donc yamaze gufata decision ko kwa gatanu invitation zizasohoka kandi ntago azahita zinzanira ngo azazihereza abantu njye bazayima ku mwanya wa nyuma kuva bimbwira umutima urukundo njya nababa none se kwa gatanu azaza nukureba yes ngo azazazanye invitation azizanye yego none se ubundi kamwereke wamukatiye none ubyeruye niba ruguhangana umunagangana nawe Uko no muntu aguma muri ibi igihe kirimo cyaduceka naga igihe tugisigakira dusiga sibyo kwa gatanu we ubuyagwamagara kwa mwanga ntago ndi available byabindi yigira nk'umusozi nyirakaza azano mu rugo nawe akagusanga uri iwanje
ikintu gitangaje mu minsi ishize wabonaga ko yagarutse mu buntu yongiye kuba umuntu muzima avuga neza avuga par négociation nyine tukaganira nyine twumvikana ariko yabikubwiye akibazo nabyo mvise nawe usufata uwo mwanzu ese wabanje kuganiriza bobo niso byabyanga kuki umutekereza banze umenye abana b'ubundi bo bafite gahunda bwo kujya kuko ushobora gusaga twebwe turi gupanikamo bo hari indi gahunda bamaze gufata sibyo inarenze n'ibitekerezo byose tufite oya ngiye nta yindi gahunda nabemerera ko bafata bagombye kugira ngo tubakorere ubukwe tugende tujye gusaba aniregeye cyangwa nimba atanireze tugende dusabe tumukwe umwuzukuru wanjye azatahe neza nta kibazo ababyeyi bose bari kuvuza impundu umva twese twishimye azabyara ari kumwe n'umugabo we gutya ku buryo nzajya mbona ukuntu ngenda nkajya iwabo nkirirwayo nkabatekera nkataha nkongera nkasubirayo nuko nguko umwuzukuru wanjye akaba nanjye umujyana kumukingiza urumva ese ubu ni ubwo n'ubwanda ubwanda n'ubwa bobo nande n'ubwa bobo nana ntabwo ari ubwasuzi na dorfu ni umwana wawe ariko iyo umwana ageze aho gutera inda aba yabaye mukuru kuri ibyo rero icyemezo cyose twafata ibyo twavuga byose bagomba kuba nabo barimo ndani turi kubijyaho inama ntabwo turi kubatekerereza no eno sawa ni hahandi bobo namuhamagaye mukanya ngiye kubonana nawe ariko reka mubaze ikintu kandi umbwize ukuri uzageza ryari gutera bobo ubwoba oya ni ubwoba se no kumukorera ubukwe ni ubwoba ngaho nimunyumvire ese nzakora iki umuntu aritonda akabizira ngo dore kiri ukuntu kijunjana hanyuma yasara akavuga ati nyaboneka ibi yashaka ibintu byose kubishyira ku ngo ngo mwarebye nguriya ni umusazi ese murashaka ko nzakora iki ndimo ndashyigikira abana ngo bakore ubukwe zamuka 50% unamanuke 50% hurizamo hagati ese uzanyemera ryari ndakwemera ko usumva icyo wenda navuga nanjye ukashyigikira ryari ariko kuri aka kanya ndagusabye ndanakwinginze ibyemezo byose twafata imigambi yose twajya bobo agomba kuba abirimo nawe akabyemeza kuba ati je suis d'accord ok sawa n'akazi kawe reka mbere ko ibyo byo gushya ngo ubukwe ngo ibiki ikizima ni uko agomba kumbyarira umwuzukuru wanjye Suzi, chérie Nanga. La conversation est à la tienne. Donc, ni dictée. Nous sommes morts. Rumba de mots, vous commencez à courir, de mots, vous assurez à ma tête de coïn. Ouvrez sérieux, vous avez dit, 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 igihe hari cyo invitation yazisohora atazisohora gihe ntabwo ndi capable gukora thank you ikintu nshaka kutwumvikana nk'uko ubimbwiye ndumva iyo nama ariyo nta n'ubundi ngumye kumutinya no kumukwepa amahirwe bizarangira bite se n'ubundi kwa gatanu urumva azazankunde uko byagenda kose nzaba nde uzaze wicare mu rugo nzazi wawe yes naza hana mburi okay yego cyose urazasiga ubutumwa ninza bazambira ibyo yavuze yahasanga nyambo yasanga nsaba bose azabibabwira ariko nyine witegure ko ari buhita abona ko nyine ntakimushaka aratangira kushakisha impamvu n'ubundi uko byagenda kose n'ubundi ubutwiyemeje kurwana urugamba hamwe sibyo nabona kuri muri amukwepa n'ubundi aratatangira gushaka kumenya impamvu uri muri amukwepa yes rero nayimenye ibikurikiye umuntu abikurikiranye nawe witegure kuriya muntu atari umuntu nyine wo gukinisha sheri witegure urugamba ugiye kujyamo mba nkubwire nuko umuntu aba atavuga buri kimwe ariko nayo ntabwo ari intambara ya mbere umuntu yaba arwanya shundi abizi ko ugiye kubabara kubera ngewe ndabizi ko kasha nimuhura cyangwa namenya ko ari wowe nkunda ntabwo azakorohera mba nkubwire hari umuntu ugeze kuganira nuko atari ngombwa kumukubwira ariko arambwira ati icyo ukunda iteka uragiharanira so because of you acho ntakora sibyo ko nunda ameze nk'ugutaye nago ndaba ngukunda sibyo sho so ndumva nacho bitwe kuba nakora bikimwe kubeka ndabona sho
Yes, baby, I love you. Thank you. Baby. Oui. Donc, on ne sait jamais que tu es là. Please. I'm going to go to the house. Uwanza kumfata imeri yawe, nawe ngufata iyanjye. Iyo revo ntabwo turayigera gusa. Harabura iki? Haracyari kare. Harabura iki? Mama ntiyabyemeye. Mama wanjye ntiyabyemeye. Kuki se twe tutabyemeye? Ntabwo ndamukumbuye. Ok, tuzajya kumusura vuba. Nta kibazo. Ariko ntabwo najya kumusura ukwezi kutararangira. Why? Kuzungumva mfite amafaranga nkamutamo nkamushimisha buri gihe ni ugutegereza ukwezi buri kandi kose sheri urabona nyine ntegereje payment ahubwo ni ku mama wawe kwambwe ko jya kwa nyambo nyine uyu gushyira imbuto na na bimeze bite ariko nanjye njya mbyibazaho iyo ugiye ahantu cyane birangira utakiri kubona ibyiza gusa ahubwo usigaye ubona n'utuntu tw'utudefone umenya n'ibintu byabo byose ibaze mama nakomeza kujyayo cyane ukavumbura yuko nyambona na na bavukana si urugamba ariko reka nkubwire ibi byo birandenze sinzi ukuntu mbitekereje ajya kureba yuko umwana akora neza mu nda iki agahita abimenya sasa none azahita avuga kuri ya muryango byanga byakunda harimo jojo ko baraza abahungu banyu babahinduye azavuga yuko nyine bavuze ati ari umugambi bacuze kugira ngo bazane famiye yacu ibaze nawe yaba ari uturuka gusa ariko anyway njye ndumva nta kintu bitwaye kubavumbura nundi saa yine saa bizarangira babimenye ko ashobora kutamenya uyu munsi Yannick na nyambo bakora ubukwe akabimenya cyangwa n'ubundi mu buryo runaka tu akazabimenya n'ubundi Yannick najya gufata irembo ugomba kubimenya tugomba kumenya yabava muri uyu muryango byose cyangwa wenda Bobo aramutse akoze ubukwe mbere ya Yannick bigomba kumenyekana ariko uzi ko muri kano gace ariko gace gafite ubuzima naje kuvuga ngo bwenda guhura n'ubwiriye iwacu iwacu nk'ibintu by'imodoka bibaga biri guhinda ibintu byaba urusaku rw'abaturage amasoko yegereye abantu ntaho gahabaga urukumva ahantu habaga hatujije acecetse niyo mpamvu si urikureba nko kwagurira musozi gurira hakujya iwacu ushaka kugira ngo umuntu urira hakujya umuhe ubutumwa ntabwo byagusaba kujyayo nshaka umwakura kuri telefone oya undi urakura ngo Wewe kuri kugushaka. Wewe ni tani wewe. Cha ari nkawe bari kwakoraga. Ukurudi wewe. Guru mutiki guhunyuko. Utari kuza kugariba. Nana, ukoze imagine wewe.
Oui, Je suis allé à la maison. Amaboko g'abantu biri iwacu
gabaga garambutse nagushira amaboko mu mufuka kugushiza amaboko mu mufuka nawo wajye ufataga isuku gahinga no kuvuga umuntu agiye yo ntambaraga afite weda gazahinga ibi byina umuntu yitekeraga umutwe ukabona araramutse iri yiwacu ufataga isuku gahinga nina humvaga wenda n'umuntu bari kumubwira ngo akenye yabasubiye kwisuka ahuzwa bavuga ngayoberwa ikintu bavuze amva mbese bavuze gusubira nyine kwisuka mu cyari byiriye gusubira guhinga okay biguru kugira ngo nzasubire kwisuka sha akosherika ngo bwire wihangane ngiye ku devi ikiganiro hari ibintu yitekereza kubwira ariko ngo buranguyera ngira uzajya kwibana rya rukava kwa nyamba kujya gutangira ubuzima bundi gushya umuntu w'umugabo uretse gato winde kurase kandi mvuze nabi nganire nabi sheri njewe mva hari anje kwibana ego urabona iyo ugiye gutangira ubuzima wenyine bigufasha gutegura hazaza hawe ukiha fondation aho guhera ugatangira ugafata inshingano nk'umuntu w'umugabo kugira ngo none ashaka umugore bitazakugora uzaba ari ikintu nyine uzigufata responsibility ariko nje kuba ndi hariya ntacyo binywaye na kimwe hani rebo nta kintu bigutwaye kuba hariya nanjye ndabibona ko ntacyo bigutwaye hakutangiye ugomba utangira kwiga guhangayika guhangayikira amafaranga y'inzu guhangayikira kubaho ntukajye ubibonera ubuntu reka nkubwire rero sibyo hariya ni mu rugo hariya ntaho nakenera kugenda ngo bambuze kugenda hariya ntaho nakenera gushaka amafaranga ngo bambuze gushaka amafaranga ibyo ngibyo byo kwibana byo ntabyo ntekerezaga nta nibyo nifuzaga nta nubwo nsabe waje kumubona ukabona abaye mu nzu ya wenyine nibyo byo ntaho bibaho nabuze si cyari nabira nuko ngiye kurya umugore mwiza rwose kurya kurya umureti mwiza aho parazo shamarani buretsese babirya gute biheruka kererega narabyibagiye ngaho ikanya ibindi rwose nige bireba nifate neza wifate neza nk'umuntu ugiye kurya neza ibintu yarakumbuye maze yuzu yakana tonze dusenge Data mu izina rya Yesu turagushimiye tuguha icyubahiro Uwiteka Imana ikomeye tuguhaye imitima yacu kugira ngo yigarurire turabize kudukunda kandi tugenere ibidukwiriye aka kanya tugiye gusangira n'umutware wanjye tugiye kurya ibyo kurya waduteguriye ndagusabye kugira ngo ubihumanure kureme ikizira cyose gishobora guhungabanya ubuzima bwacu tuzi ko amafunguro aba yaturutse hirya no hino mu batakijijwe mu bapfumu cyangwa se okay abantu bose mbese batubaha izina ryawe barahinga kandi bakeza bakanorora rero ndasabye kugira ngo icyaba cyarakorewe ibi byo kurya tugiye kurya icyo ari cyo cyose kitemerwa nawe ugikuremo mu izina rya Yesu imibiri yacu iryakire mwami twakirira ifunguro twishimye kandi tuvuga ngo wibuke n'abatabashije kuribona Oh haleluya urakoze kumvise gusenga kwacu izina ryawe hapa icyubahiro none iteka ryose amen Sheri uraho tugiye Ayosh Twarangije gusenga Se wariye Ayosh Mana yo mwijuru Nese ko twasengaga uriye gute Ako ibiryo bimeze kuri cyagukwa Se kuko unyiciye gahunda nezi ko rwose ngiye gukomeza ishuri wanjye ko biraduhisha Kanufitaho mpanagure oya banza urye n'aka kakanyama karimo numva bimeze bite
nkubwire shari ndagukunda nayo ndagukunda nagukunze tukimenyana ngukunda nkiri umukobwa nkiri umwana muto buretse manze nkubwire uwo mwanya ni uwawe ntabwo ari uwanjye shebutse twa tukarya no tukaza kubivuga nyuma uyu ni umwanya wawe nyine komeza urye ryoherwe enjoy nagira nkubwire ijambo rimwe nyemerera nkwite mu izina Rwema Rwema sha uri umugabo udasanzwe uri umugabo mbese mbambaje igisobanuro cy'umugabo ese umugabo ni iki navuga ko umugabo ari Rwema se shiri yes nta filime za love story ufitemo izo ushaka ntamushaka ibintu by'ibyicanyi kuri nabonaga wayikurikiye witonze ndashaka wayikunze ndashaka tukimita turi so attached to nyine kumaranga mutima okay ntakibazo twashiramo kundi zizimeze gute se aya niyo kena bayitanga niba ari ngari 50 watt ntumbaze nyine nazi ko tanazikunda buri so sangwa ndo romantic Yeah, I know. Romantic. Kandi nyita fande. Nyita fande sindi. Yerega unkanga nanje eh ngaba ati sibi niki. Nkuntu ndengana. Nkuntu ndengana. Ako nyine buri sexy warakaye. Nana nje murabona nyimana fande isura. Naya. Funga isura nabo byakuye. Nshire mira ndabona nziza. Ta iri yuzu kone tinda. Nziza. Agona kuzashira na screen ara mu cyumba. Ngo tuzaje tuzireba nyine twiryamye. Kos, no. Kimwera ka wine. Anje nakijwe muri mensi. Ah, kijwe kisa shiri. Yo, nge wine tuma mvugisha kuri kwenshi nadashaka. Oya, aho wine zitari alukolize. Ubwo nanyunwe iki namwe fa. Oya nanone fata nago nago biba biri sexy kawaini ino ubona kagaragara neza wankoye akantwara tukabyarana tukabyarana umukobwa mwiza witwa Natasha uri igisobanuro cy'ubuzima bwanjye niwe mugabo namenye mbere na nyuma nta wundi uzaza inyuma yawe kwakena kwakira kwaba batindi nta wundi uri inyuma yawe ndagukunda cyane yakoze cyane niyo mpamvu rero naguteguriye ifunguro wajya gukunda kera sorry okay it's okay icyo aheruka sheri wanjye ariye kangwe tubyo Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je suis en train de me faire. Je ne sais pas si je kikabyana cyo ko mu shisaraje wihuta akomeza uryoherwa akabinyo ntabirya uko manza mahari nyama atugire vo nase ko ngiye kwitetesha kandi ari wone nategura oya reka nanye mbanze mbirye adorofa taraza ngabo banzumire urabizi ni shuti yanjye ntacyo namwima banzo urya sheri we mureti ni wawe special rwose ari wakanyama Kato hara akanyama. Yeah. Abagore bakunda inyama. Mm. Mm. Mm.
kuhaze bikiri hora eh reka nago rongera ashwi nange njye numva ko bimeze shirwanje nakoze cyane ibyishimo naberukaga kera ako niba nta wundi muntu akugira inama bivuye ku mutima ntibizahinduke uzahora ubigenzo ngo bizahinduka sheri ariko nanone ntujya gusuhuza wa mugabo uhe ba undora hiya ni mugoroba nyabizi witwararika twaza n'igicuma cy'amazi hanyuma ahantu umuntu araza kwicara nyine tubigenze neza tujye tugotomera izo mazi ntaze gushira mu icupa sibyo umunani amatara bahari icyo ngicyo gisigaye ubundi ibintu byose ukabiruzuye jere urakoze ndahaze pe nase ubwo uko utabimaze wenda hazi ntazi kandi ndagushimiye n'ejo n'ejo ubundi bizajya bihora gutya ndabikwemereye nanjye guhera ejo tuzajyana gusenga tujye tuza dufatanye fata urukwi bumwe nanjye mfata urundi duteke niturangiza twishime mukuru urakoze cyane ni we wanjye nawe uri uwanjye mbashiri ubundi niyo mpamvu mba natashye kare kugira ngo tugumane twizihirwe sibyo kugira ngo zataye mu nyine nizigera tutahire tuganire neza shene ntabwo wikumbuye nukuri byumve ko tuvanishije Chez une couvanie, c'est une goutte de régime. Elle lave n'a qu'une tâche de paix. Mon anisang a dit la goutte. Ah non, ça. Allez, hénin, désirez. Ok, hénin, j'ai le mot, j'ai le mot romantique, ou le goût copéra. Non, oh, y'a, non, y'a, on m'a dit, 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 So how do you feel now? Nothing else. You sure? That we generally do to God in the mission. Kungwichi? Sim? Sherry, what did you tell ya? Sherry, this is not good. I'm going to continue to go in here. No, let's see, you know, maybe. Would it could have a romantic movie? I'm in love with that movie. Je dis, vous êtes vraiment content de sonner. Quand on est là, je vais vous dire,